ndabisohoza ngo nuko nimugende nimugera muri uru rugo babigishe abazemera muzaba batize mu izina rya Yesu babaye intumwa mwese muraza kubatizwa ndabizi muraza kubatizwa hanyuma ndagarutse njyewe urabizi nsanza batazi gutarama sinahegera biragatsindwa ugira ngo ndakubeshye ni umunezero mwinshi reka tubikwereke tuzamura amaboko umuryango wawe n'umuryango wa Ronari nta kibazo kandi iri jambo uvuze si ubwa mbere murivuze mu muryango wanyu n'ikindi gihe mwararivuze twarabashyingiye muradukingira birasanzwe ariko nubwo umugeni namutanze mu muryango wanyu mfite amatsiko nshaka kumara abana banyu ndabazi hari abo mperuka bakiri batoya agira ngo umbwire
Kandi mwe mukorera hana muri koroto Wicara hano. Ari he. Abamba ibisa. Abamba ibisa muri abamba abamba ibisa turebe. Barazini barwo. Turi tubije. Bizabandi z'abakobwa abantu bambaye abantu n'abakobwa ya muzi. Ibyo mu muzi. Abakeye mwe muri tayari gatoyi. Wihanganye gato. Wicara mwana ko muri ibyo bina maguru hago tya foto. Kwegera ni muri bone sugari. Kuri gahunda. Hanyuma bategure Oliva bamubwire ibyo yari arimo ababiretse aze hano umubwire yuko hari abashyitsi bamushaka agomba misa nziza wabyaye neza nuko watwigishije time management kandi tubikora neza isaha yawe tuyisire ibanga niba nyirasenge baraseka bagasa neza baracyeye baratsa neza ibitsinga kugira ngo bitangire bifatanye n'abamarayika gukora parade mu kirere ahasigaye twakire abagiye guseruka ahangaha basa neza Uraza kumenya Oliva ninde, uraza kumenya umwari ni uwuhe.
uramenye uwo witeka yasize amavuta n'uwuze uri bukombuhiye Satani yazanye muri iyi si n'amasaha aragatsindwa tubimenye dushaka byose bitagenda neza ngaho kazamure none se mbigenze kandi aba nibo bazakomeza impano yabo basabye nabo nubwo wakunda ibyiza amasaha ntiyabyihanganira mujye mwihangana ntabwo ari ngewe ni wa mwanzi sekibi arakanyagwa ariko tugiye kuzagira igitondo kitazagira umugoroba abahanzi muzahora muri rimbiteka nokuri yizere oya yizere mfura ya data tambuka gatoya maze rero twaraha sinakurekuye ari nyumva neza nta wundi muntu urimo kubyumva reka mwihangane reka banze mbasabe iyi foto yari nziza ariko mu ndangagaciro y'umuryango wacu mbere y'igihe si igihe na nyuma y'igihe si igihe ahubwo time is money data ngiyi inshuti y'umutima wawe ngo iyo mwahoranaga iteka muganira byose ariko si igihamya neza yuko ariko bizahora na nyirasenge yari umukobwa tambuka umuganirize nibishoboka azagusura gusange ariko bizaba bisigaye bigerwa ku mashyi ibindi bizaba ari mesaje birimo musuhuzanya bucece abanza nkatambuka nkagutumikira ko twebwe iby'iwacu bigira urutukore uyu musaza we wamumenyeraga byose bagasangira byose ageze aha ngaha asize inyana ataza kuva aho yonehesheje abaturanyi umwana wa mama akazi wakoze ni keza igende ndahagusigariye ubundi nta mwana usigara avoma mumumbira amashyi arimo murabona ntabwo wari umenyereye kuza mu ruhame rw'abantu bangana wawe muri rwabo biva ibi dukora birasanzwe mu muco
umuryango wa abiziyaremye waje hano urangajwe imbere n'umugabo witwa Cameroon aza kudusaba kugira ngo ujye mu muryango wabo agusabira umuhungu witwa abiziyaremye jamba y'umunsi none Cameroon hari icyifuzo wari umpaye mu kanya nagira ngo ngusabe mwigire hafi hanyuma nkugezeho ubutumwa wamusabye hanyuma nawe wabagutumye nawe umutumikire ukuri imfura Oliva umurerwa Oliva wasabaga ngo uyu nawe wari intumwa y'umuryango kuko nanjye nari intumwa y'umuryango ariko ndumva uwaje uje gusaba uramubonye nawe uramusubiza aho uba afunze mbanje kugushimira wowe twaganira amagambo meza amagambo y'ubupfura amagambo yo kwizera Imana wampaye umugeni utandurije kandi najya nshimira umuryango ko warize neza ukarera umwana w'umukozi w'imana akaba ari uwari buri munsi nabaro najya guhamagare jambari aze hafi hano ababyeyi nongereye mugenda kuko bariya turakorana muri media barabizi ibyo nkora ni inyungu zabo twibutse yuko iyo tugeze aka kanya password mu mafoto ni smile naho abaza kuba biteguye byinshi barabibona nugera ahangaha uraza guhindukira kamageshi urebe hariya ndakubwira uko tubigenza oya hindukira utye kandi ntukure ibirenge kuri tapi Vert. Ariko narize we. Bari yemerera uri kureho gatoya ariko ubundi ibintu byamaze guhura hindukira utya umvuko witekagira neza. Oya hindukiza igice cyawe cyose. Uko mpagaza bari kubigenza. Nuko rada. Jama nawe hindukira utya maze wintebe. Jama. Uyu mukobwa uzirikobe cyo ya data. Uyu mwana uzira umwanda. Uyu uzaguhora uwo muzahora n'iteka akaramata amaze uwiteka akaba hagati yanyu. Jama, rambura amaboko yawe utya rwose wumva kubigendera uko ubishaka maze Oliva yigwire mu gituza azatoramo by'iteka. Icyitwa karamata ntimuzigere mutandukana. Manura gatoya nawe mugumusha. Mubwire uti swite ati nzagukunda by'iteka kandi uwiteka azaba hagati yacu. Mana yasinziriye koga ya papa. Mama. Uri umukobwa mwiza uri. Nk'iki gisubizo cyo gusenga. Ntiwigeze useba. Kandi wasengaga ubudasiba na saa cyenda ntusinzire kugira ngo uzabone umugabo utazigera kugora. Urarize mama. Iri bibi. Nira mama. Nira nta mukobwa utarize. Ubu se byaturukanye. Bigitwa ke ngaho hindukira gatoya ugera ureba ahangaha mubwira guhereza ikiganza maze wa mugabo nabwiye yuko uyu munsi tuza guhindurira izina akwegere gusa yigire hariya ngira icyo mwisabira wowe witonze Oli tuvugishije ukuri hagati y'aba bagabo bombi best man wawe ni nde aha yasoma none sunda ngita best man wababikuye hehe wihangana uyu munsi wenda nabivuga mu gifaransa gusa kuko je n'entends pas bien ntabwo nyizi cyane ngaho muhereze
witegereze ubusumba izindi, umenye neza ko ari umukobwa usumba abandi bose ku isi yose. Nguyu mukobwa utazigera kugora, nguyu mugore mwiza, maze witegereze musumba zose. Gusa na kimwe gusa n'ujya kubikora, uzamura ikiganza kigeze ijuru gatoya, kuko nta wundi wo gupfukamirwa yazicyo. Ntabwo uzi ikiganza, reba ikiganza cy'umukobwa uruta abandi bose ku isi yose, maze aguhereze gatoya, kandi n'ubundi imoso witegereze musumba zose. Aracyari muri training, nuko aracya amashyi menshi cyane, akumbuye amashyi menshi cyane. Nk'iki cyubahira muhaye nk'uyu mugabo mwiza, Bibiliya bivuzeho iki? Bagabo mukunda abagore banyu. Oli, uramenye icyo Bibiliya ivuga? Uzagandukira umugabo wawe, utazigera umugora by'iteka. Ngaho nakugwe mu byanyu, umushimire neza, umwizeze neza kuzamubera ku mama w'abana, uzamubere nyirakuru w'abuzukuru, kandi abazagusanga twese uzatwakire, uzaba umugore mwiza nk'ukiye. Nta mashyi menshi nari musabiye. Ikirire mu bantu bari aha ngaha bumva akwiriye guhabwa awadi, akabahabwa ishimwe imbere y'abantu bari aha ngaha, kandi natambuka baramuha amashyi menshi ndabizi. Mumbere bamanuza natambuke yihuse bamuhe impano ye mama confiance. Shangazi warakoze gutambuka baguha amashyi menshi cyane nk'ayo bajya baha umuntu utambutse mu gihe gikomeye nk'iki ngiki. Wabaye masenge muzima, wabaye isenga mwiza, warasenze ntitwaseba. Senga asante sana, wabaye mubyeyi mwiza. Na mwanya kongera wice gatoya da. Abongereza baravuga ngo no time to lose. Ziririmba nabi, naho imbwa zo ziraboroka. Ayo masaha aragatsindwa, agaragaza abanyabyaha. Amasaha y'imbwa zirira, urababaza ngo nisanga hapi ngo ni amasaha y'imbwa zirira. Abapagani babaho nabi. Mama Ivona, reka ngusabe nawe ihuse. Ahangaha ntabwo ndi buvuga, kazamura abahanzi bagire gusa, kuko nta n'umwe uhagaze, bose baraza kukagiramo gukiranuka. Kubikurikirana byaka igihumbi. Iyo kataragerwaho nkaririmba mbere, kuko niko nzikonye ndirimba nawe. Ibyo wavuze kubikurikirana utabisohoza. Aleluya, aleluya. Aleluya.